Icyatuzindukirije ahangaha, tuje gutaha ikiraro cyatwaye asaga miliyari 1 y'amanyarwanda. Nimuve kuri televiziyo yanyu, turakomeza kubatahira amakuru y'ukuntu icyo kiraro cyifashe n'ukuntu cyaba giteye. Nk'uko mubibona, uyu kandi tugezeho ni umuturage mwiza cyane. Izi mubona ni dreads, nubwo zirimo imvuvu. Ariko ikibazo dufite uyu munsi, turi kugenda tubaza abaturage bose bangaha, turi kubabaza iki kiraro twaje gutaha uko bakibona. Wowe urakibona gute? Eshe, kiriya kiraro kimeze neza kabisa, kirimo beto, twarakigize fresh kabisa, bya danger. Rero sinzi kabisa, wowe ugenda wirebera ukuntu kimeze fresh. Icyo kiraro rwose, nk'uko mubyiyumviye kuva kuri uyu muturage, ngo ni ikiraro kimeze neza cyane, ku buryo abenshi bakomeje kucyitiranya na ba chéri babo, ngo ni ikiraro cyiza cyane gifite ibyo gikeneye kugira ngo cyitwe ikiraro cyiza ku rwego mpuzamahanga. Mukomeze mukurikirane televiziyo yanyu, turakomeza twegere n'abandi baturage batubwire uko bakibona. Nk'uko mubibona, uyu nguyu nawe ni uwundi muturage dusanze hano. Uyu ni umupira, iyi ni ikabutura, mo imbere harimo boxer, izi nazo ni icakwa. Ukuntu bigaragara ahangaha, ikibazo dufite ni kimwe n'icy'abandi. Wowe ikiraro twaje gutaha uyu munsi urakibona gute? Ewe, nta kiraro mbonye rwose papi, nta kiraro mbonye. Nimba arimo kuvuga ko hafite ikiraro hano cyiza, yewe, hacaho moto kigashwenyuka, hacaho iki kigashwenyuka, icyo ni ikiraro nyabaki? Ikiraro kinyuraho moto, kinyuraho moto gute kitaranataha koko, uretse kutubeshya? None se nyine igihe mpamvu muri kukubwira, nawe uraza kuhagira ubyirebe, nta kiraro kikirimo. Uko mubyumva, uwa mbere yatubwiye ko ikiraro kirimo ikiraro, none uwa kabiri atubwiye ko ikiraro kitarimo We, nta kiraro ikiraro. dufite, nta kiraro dufite rwose. Ahubwo wowe ikintu ngenda nakwisabira rwose, impamvu uriya mujama aba yanabikubwiye, nimba ari n'umujama wikubwa simbizi, ashobora kuba atinya abayobozi b'aha ngaha. Banze gukoresha ikiraro aha ngaha, banze kugikoresha neza ngo tujye duceho dufite amamodoka yacu tumeze neza. Ari kubikubwira kugira ngo batazamwinjira nk'umuturage utuye mu mudugudu. Abayobozi b'aha ngaha rero, nk'umuvugizi nkawe nka papa, cyo televiziyo tuvugira kabisa. Ukuntu bigaragara, tubwiye ko hano nta kiraro bagira. Icyo ndi kwibaza ni tuje gutaha groupe ya WhatsApp bafunguye, cyangwa ni ikiraro baje gutaha? Nimba ari ikiraro, nimba ari WhatsApp, uje kumbaza, ibyo ngusubije ni ibyo ngibyo, sinjya narenzaho. Uko mubyumva, akoresheje ijwi rye yishongoye, atubwiye ko ahangaha ari ashinze ubwamene, nta kiraro Noneho babahaye. kugira ngo ubyemere, ndaza gushaka nimero zawe. Ntuzajya kuri icyo kiraro, nawe uzampamagara uvuga ati byambwiye byari ibya nyabyo. Mukomeze mukurikirane televiziyo yanyu, turabarebera icyo kiraro neza, nta kintu twibeshyeho na gito. Ikibazo turi kugenda tubaza abaturage bo muri kano gace, ikiraro twaje gutaha uyu munsi wowe urakibona gute? Ikiraro, ikiraro nicyo mwaje gutaha ngaha? Yego rwose. Cya kintu numvise ngo cyubatswe na wa mugabo ntuza se ntuza w'aho ngaho, rwiyemezamirimo. Kiriya kiraro, amafaranga bagikoreshejeho, ngewe numvise mu ngengo y'imari y'akarere n'igihugu, umva, biriya bintu ntabwo bishobotse, barayiririye. Ntabwo biriya n'umwana w'amezi 2 yacaho kikaba. Iki kiraro cyacaho umwana w'imyaka 2 kikagwa. Bishoboke ko badashobora kuba baragikoresheje miliyari y'inyarwanda, ahubwo wenda cyatwaye nka budget y'1500. Nayo yaba 1500 y'amanyarwanda se, cyangwa y'ama Y'amanyarwanda rwose. Nayo ni menshi. Njyewe reka nkubwize ukuri, kiriya kiraro numvise ngo cyatwaye ngo miliyari ngo 500, nyibutse. Cyatwaye miliyari 1 y'inyarwanda. Ah, nta n'amafaranga igiceri cy'ijana cyakoze da, kubera umuyede wahakoze ari wa mwana wo kwa Sekadegera hariya hirya no kwa Rufonsi iyo ngiyo, yambwiye ko bamuhembye amafaranga 30 y'ibiceri, umufundi atwara 50, igiceri cya 50 kuko kweli sima se yaguze angahe? Ntabwo yagigura rwose. Mu banyamakuru mutuvuganire, kiriya kiraro ntabwo miliyari yakigeraho. Biriya bintu ntabwo bishobotse. Bazajya bayirira, nibamara kuyirira batubwire yuko ngo yatwaye amafaranga menshi, nawe yibere mu mifuka yabo, ugasanga amakote mwanigirije, eh? Ntabwo bibaho. Umugabo rwose ashinze ubwame n'ahangaha arimo aravuga ukuntu aya mafaranga yose bayishyiriye mu mufuka. Mukomeze mukurikirane televiziyo yanyu, turajya no muri iyo mifuka n'igiceri cya senkani babitsemo turagicomoramo. Wabibonye nawe aka kadokima kakugezeho. Nakabonye ahubwo turabikemura muri iyi minsi ntabwo nyine ndakwitaho. Nagira umurebe neza utazagira ikosa rigaruka. Ndabyitaho nta kibazo. Nk'uko mubibona aha tugeze, aba ni abaturage babiri banigirije bafunze. Ubu tuvugana ndakeka rimwe bayobozi bo muri kano gace naba nibeshye. Hano gitifu nguyu aranyungirije. Ubu tuvugana rwose meze nka Yesu ndi hagati y'ibisa. Ubu tuvugana ndi nka Yesu ndi hagati y'abayobozi babiri, igitifu n'umwungirije. Ikintu turi kugenda tubaza abaturage banyu, turi kubabaza ukuntu iki gikorwa cyo gutaha kino kiraro gishyashya baba bacyakiriye. Mwebwe se mwaba mwacyakiriye gute ku ruhande rwanyu nk'ubuyobozi? Ikiraro ibi ni ibikorwa byiza bigenda biza mu gace kacu. Murabona ko rwose ibintu bimeze neza. Iki kiraro se amakuru akivugaho yuko cyatwaye miliyari y'amanyarwanda niyo? Aho ngaho ntabwo mwibeshye, amakuru nayo ngayo, amakuru mufite arizewe. Miliyari imwe y'amanyarwanda nyayo? Miliyari y'amanyarwanda. Haki ya Mungu, aba bagabo bari seriye. Ikiraro ndimo ndeba nkoresheje ijisho ry'umunyamakuru, miliyari ndi kuyishakisha nkayibura neza neza, ariko ubwo abayobozi batubwiye ko ariyo yagendeye ubwo niyo. Mukomeze mukurikirane televiziyo yanyu, turagenda tubabariza n'abandi benshi bafite ahantu bahuriye na kino kiraro. Alo. Iyo hoho y'amabuye muyagabanye, aho igeze imodoka muyapakurure mu mushyira igice. Nimukanesha umutwe. Mama mama amafaranga make, ngiye nkarwemeza mu muri kumvuna vraiment, muramvuna. Nk'uko mubibona tumusanze hano yasiritse, yakanje isura yayipfunyapfunye. Uyu tuvugana birakekwa ko ari we rwiyemezamirimo washyize mu bikorwa icya gikorwa cyo kubaka ikiraro gitwara miliyari y'inyarwanda. Ni wowe koko? Murakoze. Ninjye rwiyemezamirimo koko. Urabona iki kiraro, igiti kimwe ni muvura, ikindi giti ni ribuyu, ikindi giti ni umusave. Urumva nabakoreye ikiraro cy'imvange. Iki kiraro ni imvange koko? Ya, ni imvange kuko muvura neza ubundi dore mvuye muri Brazil, nagiye muri Amazon, dore ko n'imiri yari nshirimo ukuguru ngiye gushaka bino biti byo gushyira hano, sibyo? Iyi ferabeto nari nzifite mu rugo mu byo nasago nyikora imihanda. Izi ferabeto nizo natambitseho kugira ngo hazaco n'ibimashini bizajya gukora umuhanda. Nanone ejo bundi nzaryaho amafaranga, oya nazaryaho amafaranga araruguru, sibyo? Urumva nyine rwiyemezamirimo, sibyo? Uyu mugabo rwose atubwiye CV yose ni rwiyemezamirimo uhamye. Ikintu turi kwibaza, aya mafaranga uvuga koko yagendeye kuri iki kiraro? Ko bitoroshera kari menshi. Miliyari imwe y'amanyarwanda. Reka ndanakubari njye haje na ruba, njye nayibwira ibyo. Indege yonyine yatwaye 8,000,000 urugendo rumwe kugera mu gihugu kimwe kugira ngere mu kindi gihugu, nabyo byansabye 8,000,000. Zimaze kuba zingahe? 10 zingahe? Ego. Aha, kugaruka ongera bari izindi 24 zigurutse. Noneho igiti ntabwo ari ishyamba rya papa nandi gutemamo, narishyuraga uwagitemaga, nubwo nawe muhagarariye ariko niwe wagitemaga, sibyo? Barwemeza turavunika abaturage babona bahennye hariya, sibyo? Twebwe tuba twize construction, sibyo? Tuba twarize, twe barwemeza imirimo, tuba dufite akazi kenshi. Abaturage barahennye, barasuragura, barabona bagenda mu mihanda, ntibazi ahantu amafaranga avuye, bakajya kuduteza leta ngo twe turya amafaranga. Ntabwo yarya rwose. Ubu se ndakanyozoka gutya ariko narizo miliyoni? Ntabwo yarya, ariko ashobora kuba yashyira kuri konte ategereje kuzayarya nyuma. Si ibyo miliyoni najyahuye, oya nako. Atubwiye neza ko usi. Usibye miliyoni yagize ate? Nongeyeho. Yongeyeho rwose ku bantu mutumva ubwo murabyumva. Kuko amafaranga bari bampaye yari yagabanyutse, sibyo? Ndumva ari ibyo. Abaturage nabo bari kuzana umunwa ngo yivi na yivi yale vite tetwa babwire bazibe. Ijwi ryuzuyemo agasuzuguro kenshi arababwiye ngo tetwa. Ubwo rero tetwa ni tetwa, mugume imbere ya televiziyo yanyu, turakomeza tubakurikiranire ibyihishe inyuma y'iki kiraro na tetwa ye. Ngenari Ndairobarensi papi, turi gutaha ikiraro cyatwaye miliyari mu kucyubaka. Ariko se ntuwe kuri kurira wabaye iki? Nta muntu wanze gukora sapu. Yanze kuyikora se. Ndabona yanze gukora narayiteye.